Imana ishimwe, ndabaramukije muri hatandukanye. Turashimira Imana iduhaye umwanya nk'uyu mwiza ngo tuganire. Uyu ni umwanya mwiza kandi tugomba gushima Imana. Ni kuwa gatandatu, umunsi wa 74 wa Commanding Your Day. Hanyuma aho muri, Imana ishimwe. Rero Uwiteka Imana ihabwe icyubahiro. Uyu mwanya cyangwa se uyu munsi wa gatandatu ni umunsi tugomba gushima Imana, tugomba kuvuga Imana, tugomba kubwira Imana uburyo tuyikunda, tugomba kubwira Imana uburyo ikwiye gushimwa, tugomba kubwira Imana uburyo ikwiye gushyirwa hejuru, tugomba kubwira Imana uburyo nta yindi Imana ikwiye gushimwa nkayo. Haleluya, Imana ishimwe. Hanyuma rero uyu munsi turasoma muri Zaburi 97, umurongo waho wa 10 niho turi gusoma kugeza ku wa 11. Aho niho turi gusoma dusenyera uyu munsi wacu, tubwire Imana ngo: "Mana, urakwiriye gushimwa." Tubwire Imana ngo nta yindi Mana ihwanye nawe. Tubwire Imana ngo urakwiriye gushyirwa hejuru. Haleluya, Imana ishimwe. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ni Zaburi umurongo cyangwa se 97, umurongo wa 10 n'uwa 11. Haravuga ngo: "Mwabakunda Uwiteka mwe, mwanga ibibi. Arinda ubugingo bw'abakunzi be, abakiza amaboko y'abanyabyaha." Haleluya. Umurongo wa 11 akavuga ngo: "Umucyo ubibwirwa umukiranutsi." Haleluya. Aravuga ngo umucyo ubibirwa umukiranutsi, umunezero ubibirwa abafite imitima itunganye. Amen, haleluya, Imana ishimwe. Uyu niwe murongo tugomba gusenga, niwe murongo tugomba gushimiramo. Tugomba kubwira Imana ngo: "Mana, uhimbazwe." Tugomba kubwira Imana ngo urakwiriye gushima. Tugomba kubwira Imana ngo uyu munsi wo kwa gatandatu habwa icyubahiro. Haleluya, Imana nishimwe. Haratubwiye ngo aravuze ngo: "Mwabakunda Uwiteka mwe, mwabashaka Uwiteka mwe, mwabagize igihe mushaka Uwiteka mwe, mwabagize igihe muhamagara imbaraga z'Uwiteka mwe." Haleluya. Yaratuvugiye ngo nimwange ibibi, nimwange ibyo Satani ashaka, nimwange ibyo kamere irarikira, nimwange harabashanarababoza. Imana ishimwe. Aravuze ngo nimwange ibyo bidakwiriye. Hanyuma ikindi haravuga ngo arinda ubugingo bw'abakunzi be. Numara kwanga ibibi, Uwiteka azakurinda, Uwiteka azabana nawe, Uwiteka azakuyobora mu nzira zawe. Birashoboka waba ushaka gukora byiza ariko ukabona ibibi birimo biraza. Birashoboka waba urimo urashaka gukora ibintu byinshi, rimwe na rimwe ukabona nta nzira. Ariko arakubwira ngo nubwo bimeze bityo, Uwiteka arinda ubugingo bw'abakunzi be, Uwiteka arinda ubugingo bw'abo yaremye, arinda ubugingo bw'abamukunda, arinda ubugingo bw'abahamagara. Horabashanarababozi karababozaya. Arakubwiye kandi ngo abakiza amaboko y'abanyabyaha, amaboko abagusumiye, amaboko asumiye ubuzima bwawe muri kino gitondo cyo kuwa gatandatu. Reka acishwe bugufi, reka gukure kure mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Arakubwiye kandi ngo umucyo ubibirwa aba umukiranutsi. Yewe muvandimwe, yego Uwiteka arakurinze, yego Uwiteka ukuye amaboko aguhagurukiye. Hanyuma ikindi, umuco cyangwa se umucyo urakubibiye, umucyo urakwakiye, umucyo urakwakiye, umunezero urakugarukiye, umunezero wari warabuze uraje. Hanyuma ngaho wishime, hanyuma ngaho unezerwa yuko Uwiteka ari kumwe nawe. Uyu munsi wo kuwa gatandatu ni umunsi w'umugisha. Mwamushimwe, mwamuhimbazwe. Reba shandarabazayo. Reka dushime Imana. Mana, urakoze kuri Imana igira neza, urakoze kuri Imana iduhaye umugisha, urakoze kuri Imana uyu munsi wacu ugiye kubana natwe. Uyu munsi wo kwa gatandatu uravuze ngo ugiye kutubana natwe, ugiye kuturinda. Umucyo uratumurikiye, imbaraga zawe ziragaragaye, amahoro yawe aragaragaye, kugira neza kwawe kuragaragaye, uhereye none ukageza iteka ryose. Mu izina ryawe Yesu tubisabye kandi tubyizeye, amen. Umunsi wawe urarinzwe, Imana iri kumwe nawe, hanyuma umucyo w'Iteka urakumurikiye, hanyuma imbaraga z'Imana ziri kumwe nawe, mu izina rya Yesu, amen.